hari abagore batatu ntago abagore bose batangira urugendo bagwa cyangwa ngo babyangire niba nakomereka bahite babivamo niba nahura nibibashaka kubasubiza inyuma ngo babivemo. Hari abagore bagera muri batatu bahuye n'intambara zikomeye kuri aya ma YouTube kuri izi channel kuri aya makamera. Mutesi Patsa Mutesi dushingiye ku buhamya bwe ubwo tuzi haburya umuntu ntago ajya avuga ubuhamya bwose, umuntu agira n'ibintu yibikiye, ntago byose uhita uhabwa ububasha bwo kubivuga kuko umuntu agira ibyumba, burya hari icyumba gupfa gukoraho biba bigoye. Ariko uyu mumama noneho mu minsi ishize naramukunze cyane, minsi ishize naramukunze, nasanze hari ibintu byinshi tugenda duhuriraho, ntago njya mwereka ko mwitayeho wenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Charlene afite ibintu byinshi ibyo nakwita ibitendo, ariko uriya mugore arakanu kamwe njya mwigiraho. Uriya mugore hari igihe yigeze agera mu ntambara zikomeye, abantu baramuhagurukira, abantu bo kuri cano baramuhagurukira, abantu baramuvuga, abantu bo mu idini baramuvuga, mama Charlene bamugira ibyatsi neza. Ariko uyu mugore muri izi ntambara nagiye kubona mbona kuyemo imbaraga zo gukomera. Navuga ni Pastor Deborah buriya ndamukunda cyane, ntabwo abizi ariko njya mbakurikirana ndamukunda. Impamvu uyu mudamu yanyuze mu buzima bushaririye ariko Imana imuhamagaye ntiyabigira ubwiru cyangwa ngo abigire ipfunwe bimutera ipfunwe, ahubwo agumya guhangana atitaye ko byamuteza ipfunwe mu bantu byamukoze isoni, avuga Imana neza n'imirimo yayo. Mone fosagre Imana ishimwe. Uzi kubana umukobwa nkanjye ugenda abantu bavuga ngo uri kibwana, bakureba bakabona uri umusazi, bakugeranya n'umusazi, inda yarumanya n'umugongo, inzara yaranyishe, udusate twarahwinyigiriye. Reka mbabwire haleluya, ubu ngubu nsigaye igera akuyemo inda 19. Imana inkubitanishije nawe, Imana yari yarampaye. Hari ukuntu Imana igishyigikira ijambo ryayo muri wowe ikarigenda inyuma. Ndangije nkimukubita amaso nkivuga ngo ri Imana ikimpishurira. Umugore abasaba Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Reka tubasuhuze inshuti bakunze ibirembo ryera, tubifuriza ibihe byiza aho muherereye. Turagira ngo rero tubaramutse abari muri Amerika, abari hano mu Burayi, inshuti zacu ziri mu Bubiligi, ndetse ntanirengagije abantu bari muri Canada. N'ubundi iyo navuze Amerika ubwo ngubwo hose tuba twahamanukiye, ariko kandi reka tuza hano Bujumbura nabo tubifurize ibihe byiza, ariko tutirengagije abantu bari za Nairobi. Inshuti zacu ziri mu mujyi wa Dubai zikunze kutwandikira zitubwira ko zikurikira irembo ryera, ariko hari n'abari hano za Kinshasa, Congo Brazzaville. Abo bose ni inshuti z'akadasohoka ku irembo ryera, bahisemo neza kandi binjira muri iryo rembo nyine. Aho ngaho nyine niho ubugingo buri, komeza winjire uraza kumera neza. Turi mu kiganiro ijisho ry'umuhanuzi. Umuhanuzi abona ibyo abandi batabona, akumva n'ibyo abandi batumva. Ariko se umuhanuzi w'iki gihe uyu munsi ninde? Turaje cyane, turi kumwe n'umudamu muri kubona hano, ni umuhanuzi wahanuye ibi mu gihe cyari gikomeye, ndetse mu gihe cya Covid hari guma mu rugo, ndetse aranasenga. Yamenyekanye cyane nka Josiane, yakoze ibintu byiza kandi byinshi. Ni umuhanuzi twemera. Uyu munsi rero twamugendereye kugira ngo n'ubundi tumubaze aho turi kugana, aho bimeze gutyo. Kuri mikoro ni Cyprien Hakizimana, ariko ndimo ndakwibutsa wowe udukurikiye gukora subscribe ndetse ugasharinga n'iyi nkuru ukayiha abandi. Mbere rero yuko twinjira muri nyirizina mu kiganiro cya nyacyo, reka tubanze tumusuhuze, abanze abibwire, hanyuma twinjire kumubaza gake, hanyuma ze kuduha n'ijambo n'ubuhanuzi bwaho turi kwerekera. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha ku irembo ryera TV. Ndashimira Imana, namwe mbashimira ko mwampaye umwanya n'ikaze kuri YouTube channel yanyu. Hanyuma ndasuhuza rero abantu mwese munkurikiye, ndabisiko mu nkunda mutari bakeya, Imana ibibahera umugisha.
Shalom Shalom turi kumwe. Hanyuma Josiane ubundi ni muntu ki? Ni muntu ki Josiane w'umuhanuzi tuzi ni muntu ki? Josiane rero ndi umudamu, ndi umukristo, kandi ndacyakomeje kuba umukristo, numva nta ntego cyangwa umugambi mfite byo kubihagarika. Ndagana mu rurembo rwo mu ijuru kuko niho iwacu, hano mu isi ndacyari mu icumbi. Uracyari mu icumbi? Ndumva ari byo naba nivuzeho gakeya. Igikuru nuko ngikomeje kuba umugenzi ujya mu ijuru. Josiane watangiye guhanura ryari? Murakoze cyane. Natangiye guhanura mwaka wa ntago nibuka umwaka neza, ariko natangiye guhanura nkibatizwa mu mazi menshi, kandi nshobora kuba maze nk'imyaka 12 mbatijwe. Ubwo rero nibwo natangiranye n'ubuhanuzi. Je nahawe impano yo guhanura ntarabatizwa mu mazi menshi, ariko kubera ko nari mfite uburyo natojwe nigishijwemo n'inyigisho zo mu itorero ryacu, ntago biba byari byakunda kubuhano cyangwa se kw'impano yawe ikorera ku mugaragaro igihe utarabatizwa. Nabaye rero nsenga kuko nge nabatijwe mu mazi menshi, naramaze kugira izo mpano no kubatizwa mu mwuka wera. Naho rero maze imyaka 12 ndi umuhanuzi. Natangiranye n'ubuhanuzi nkiva mu mazi menshi. Gusa ikibazo abantu bakunze kugira ku bahanuzi b'abadamu, uyu munsi barahanura none ejo wagaruka ukamubura. Wowe ufite izihe ngamba ki? Urakoze cyane. Kuko twabonye abadamu bahitinga benshi, bamwe babo bazi, ariko bwacya mu gitondo habo ntitube tukibabona. Ninjya gusubiza icyo kibazo, ndakoresha hari indirimbo, amagambo ari mu ndirimbo ya Jovayire, bigeze bavuga ngo hari igihe Satana dukangisha cyane atwereka abantu yagiye amagufa y'abantu yagiye yicira mu nzira, ariko asoza avuga ngo mukomeze inzira kuko ingororano zirahari. Igituma tubasha gukomeza twebwe, Imana ishimwe, mpamvu tubasha gukomeza tukaba tutazanabihagarika, nuko tuzi ko ingororano zihari. Tutitaye kubituhiga, tutitaye kubiturwanya, tutitaye kubishaka ko duhagarara, Imana ishimwe, tuzakomeza kuko twe tuzi ko ingororano zihari. Ndumva nagusubiza muri ayo magambo makeya akubwira ko impamvu cyangwa ingamba mfite jewe zituma ntahagarara, zizatuma ntazanahagarara, ntitaye ku byo nzahura nabyo mu nzira, nuko nzi neza ko aho njya hari ingororano. Imana ishimwe. Murakoze cyane. Yesu abahe umugisha. Reka tubasengera hanyuma mukomeze mutubwire ubutumwa Imana yabahaye kugira ngo tubwumve. Mana turagushimye kubwo kugira neza kwawe. Fasha uyu mukozi wawe, ufasha abadukurikiye bose, ufasha abakoze subscribe, umuntu wese umugirire neza, imbaraga zawe zimubeho mu izina rya Yesu. Ryubahwe. Amen. Amen. Yego, murakoze ko mpikaze, ndabashimiye kandi Imana nibaha umugisha. Mwatangiye mumbaza ngo ese ko twagiye tubona abagore bajya muri ibi bintu ariko ejo bakabivamo. Si n'abagore gusa, nuko wenda wibanze ku bagore, ako ntago ari abagore gusa bari kubijyamo ngo babivemo, hari n'abagabo babijyamo ejo tukumva Satani yabarashe umwambi baguye mu nzira. Ariko nkuko natangiye nsubiza iki kibazo, tuzi neza ko ingororano zihari. Ahantu tujya hari ingororano, ahantu tujya tuzabona ibihembo, ahantu tujya ntago ni ahantu dusiganirwa kandi hari ibyiza. Turi kujya mu gihugu cyo mu ijuru. Muririmbyi yaravuze ngo aho ngaho nta rupfu rubayo, nta ndwara, nta ki. Niyo mpamvu dusiganirwa kugira ngo tuzagereyo tutitaye kubituruye. Murakoze cyane rero. Hanyuma aba badamu cyangwa abagore kubivamo ntago nzi impamvu runaka, ariko umuntu wese uri mu nzira aratsitara. Jewe reka mbabwire, nabasha kubabwira impamvu runaka. Burya jewe ndanabashima nubwo baba barakomerekeye mu nzira,
nubwo baba barangiritse satani akabarasa akabahamya, ariko burya hagwa umuntu, hatsitara umuntu wagendaga, kuko wiyicariye hamwe ntago watsitara, wiyicariye hamwe utagiye ku rugamba ntiwakomereka, hakomereka umuntu wagiye mu ntambara nyirisina, utagiye mu ntambara nta cyagukomeretsa. Rero aba badamu nubwo cyangwa se aba bagabo baba baramaze gufata umwanzo wo kujya muri izi nzira, igihe cyagera bakaraswa umwambi bagasigara bakagwa bakabikomerekeramo bakabura, ariko nibure bararuta batirigeze bahaguruka, kuko hakomereka umuntu warwanye, hagenda hatsitara umuntu wagendaga. Rero mu by'ukuri jewe hari abagore batatu, hari abagore batatu, ntago abagore bose batangira urugendo bagwa cyangwa ngo babyangire, niba nakomereka bahite babivamo, niba nahura n'ibibashaka kubasubiza inyuma ngo babivemo. Hari abagore bagera muri batatu bahuye n'intambara zikomeye kuri aya ma YouTube, kuri izi channel, kuri aya makamera, bahura n'intambara mu buryo bugaragarira amaso y'abantu, barakomereka ariko ntibamanika amaboko. Ndagira ngo mbabwire wenda urambaza ngo abo bagore ni bande, ariko urugero wenda nko reka mbanze wenda Pastor Mutesi dushingiye ku buhamya bwe ubwo tuzi, haburya umuntu ntago ajya avuga ubuhamya bwose, umuntu agira n'ibintu yibikiye, ntago byose uhita uhabwa ububasha bwo kubivuga, kuko umuntu agira ibyumba, burya hari icyumba gupfa gukoraho biba bigoye. Ariko uyu mumama noneho mu minsi ishize naramukunze cyane, minsi ishize naramukunze, nasanze hari ibintu byinshi tugenda duhuriraho, ntago njya mwereka ko mwitayeho wenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko Pastor Mutesi hari ibintu nasanze duhuriyeho. Ejo bundi yagiye kwa muganga ngo Imana yaramubwiye umwana, arangije atungurwa no mu kubona situation bamubwira ngo turaguteruramo iterisi. Byari ibintu, hari ibintu bijya gusa n'ibyanjye. Mu by'ukuri uyu mudamu yahuye n'ibintu bishaka kumuhagarika ngagwe, bimugira umupagani, inzira z'Imana zivemo, ariko araguma arahangana, ntiyigera ahagarara, aguma akora umurimo w'Imana kugera kuri iyi ntera Imana imugejeje. Abo ni abagore rero bagiye bagumya batamanika, batava ku bintu ngo bavuge ngo nubwo duhuye n'ibidutsitaza, nubwo duhuye n'ibiturwanya bishaka kutwangiza, nubwo duhuye n'ibishaka ko tuva muri uyu murimo tuwuvemo, barakomeza, abantu babemera, bakomeza batanabemera, baracyakomeza. Ndahamya ko Pastor Mutesi aracyabikomeyemo. Undi muntu nawe ujya unyubaka mbona w'intwari navuga ni Pastor Deborah buriya ndamukunda cyane, ntabwo abizi ariko njya mbakurikirana, ndamukunda. Impamvu uyu mudamu yanyuze mu buzima bushaririye, ariko Imana imuhamagaye ntiyabigira ubwiru cyangwa ngo abigire ipfunwe, bimutera ipfunwe, ahubwo agumya guhangana atitaye ko byamuteza ipfunwe mu bantu byamukoze isoni, avuga Imana neza n'imirimo yayo, kandi na n'ubu muracyumva ubuhamya bwe, kandi aracyavuga Imana neza atitaye ku hahise hiwe, aracyavuga Imana aho yamukuye n'ibyo yamukoreye, aracyakomeje guhangana. Undi mudamu wa gatatu rero ndi buvugeho, ndabizi ko benshi bari butangare, ni umudamu bita Mama Charlene. Mama Charlene afite ibintu byinshi, ibyo nakwita ibitendo, ariko uriya mugore hari akantu kamwe njya mwigiraho. Uriya mugore hari igihe yigeze agera mu ntambara zikomeye, abantu baramuhagurukira, abantu bo kuri cano baramuhagurukira, abantu baramuvuga, abantu bo mu idini baramuvuga, Mama Charlene bamugira ibyatsi neza, ariko uyu mugore muri izi ntambara nagiye kubona mbona kuyemo imbaraga zo gukomera, aho kugira ngo bimugushe, yakuyemo imbaraga zo gukomera, bituma ahubwo agumya gukora umurimo, bituma agumya kuvuga Imana. Rero hari abagore sibire wambajije ngo ese niki gituma hari abagore mubona baza mu murimo mu minsi mike bakagenda, binjira mu buhanuzi, binjira mu kubwiriza mu minsi mike bakagwa, ariko mu by'ukuri hari n'abagore bakibikomereyemo, atari uko banyuze ahantu hagenda neza,
ahubwo kuko bazi uwo bakurikiye uwo ari we, kuko bazi ururembo bajyamo, kuko bazi aho bajya ko hari ingororano, barakomeza. Imana ishimwe rero. Nanjye nubwo buryo nkomeyemo. Ikindi kandi si jyewe uriho, ni Kristo uriho muri jyewe. Ndahamya neza ko twese dufite ibintu byagiye bituzahaza, dufite ibintu byagiye bitugora mu buzima, ariko turacyakomeje gukora umurimo w'Imana. Navuze ngo ntago nzareka guhanura, sinzareka gukorera Imana, ndacyakomeje gukorera Imana kuko niteguye ingororano. Imana yacu ishimwe. Rero murakaze cyane, tugiye kuganira ijambo ry'Imana, hanyuma twumve icyo umwuka abwira amatorero. Abantu benshi ndabizi munzi kuzina wenda ndavuga ngo wa muhanuzi kazi, wa mugore w'umuhanuzi, wahanuye covid, wahanuye ikiriko, nta nubwo ari nanjye wayihanuye gusa. Icyakora icyo mbabwira cyo hari uburyo umwuka w'Imana ari kugenda atangaza, hari amakuru Imana iri kugenda ihishura. Abantu bashobora kuba biraye ko covid yarangiye, ntabwo covid irarangira. Ikintangaza kinantera ubwoba nuko abantu aho kugira ngo bakangwa n'ibyorezo bibatere kubasunikira ku Uwiteka, ahubwo babigize umunezero, babiprofitiramo gukora ibibi, babiprofitiramo gukora ibyangwa n'Uwiteka. Ariko ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, tuvugane ku kintu cyatuma uramba muri ibi bintu. Yatangiye ambaza ngo ese ni iki gituma wowe ugikomeza, ni izihe ngamba ugifite? Ko hari abagore bagiye batangira bakabivamo, hari n'abagabo bagiye batangira bakabivamo. Hari ikintu kimwe cyonyine, haleluya, cyatuma uramba muri ibi bintu. Hari ikintu cyagukomeza kigatuma ibi bintu ubigumamo, kubera ko uba ufite intego. Dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 15, duhere ku murongo waho wa mbere. Hanyuma tubone kuvuga ikintu cyatuma uramba muri ibi bintu, ibintu byatuma uramba muri ibi bintu. Ibintu abantu bazamo bakazamo baka umuriro, mu minota mikeya bakaba barazimye. Ibintu abagabo bazamo bakumurira, abasore bazamo bakumuriro, umwaka umwe amezi 3 yashira bakaba barasimye, bahura n'amagambo bakaba barasimye, bahura n'intambara bakaba barasimye, inshuti n'imiryango byabavaho bakazima. Ariko hari ikintu kimwe umwuka w'Imana yampishuriye gishobora gutuma uramba muri ibi bintu, ukabikomezamo abandi baguye, ukabikomezamo abandi babivuyemo, ukabikomezamo kugeza iwacu mu ijuru. Imana ishimwe. Jambo ry'Imana riravuga ngo mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 15, duhere ku murongo wa mbere. Twumva avuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri, kandi data ni nyirawo uwuhingira. Shami ryose ryo muri rye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo ryanjye nababwiye, mugume muri jyewe nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe nimutabibasha mutazabasha kuguma muri jyewe. Nijye muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri jyewe nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Nababwiye ngo hari abagore benshi koko bavuye muri ibi bintu. Dufite ingero nyinshi tutavugira kuri kamera. Hari abazwi, hari n'aba bantu benshi batazi. Dufite abagabo benshi n'abasore baje muri ibi bintu baguruka, bavuga zazo paya nyinshi, barangije bacitaye gake baba baraguye ubutabyuka. Ariko twe dufite impamvu, haleluya, dufite ibyiringiro, dufite intego n'intumbero, dufite ikintu cyatuma tutazava muri ibi bintu. Impamvu ya mbere ngiye, ndumva ntangiye gufashwa. Impamvu ya mbere izatuma ngibi bintu ntabivamo, naje muri ibi bintu ntagira n'urwara rwo kwishima, ndifubye itagira hepfo na ruguru. Naje muri ibi bintu nambaye ubusa, abandi bantu banyita ba Kibwana, abakobwa banyita Kibwana. Kibwana yari umusazi w'iwacu ku musozi, wirirwa umeze nabi urwaye amavunja asabiriza.
naje muri ibi bintu abantu barimo baravuga ngo mbese azabimaramo kangahe. Naje muri ibi bintu ntagira amavuta yo kwisiga, ntabasha kurya. Naje muri ibi bintu nta mwambaro ngira, nira udutambaro. Mana ishimwe, nza muri ibi bintu ntega mu mutwe udutambaro tw'abandi babyeyi bakuyemwe ibyo biti byahi. Muri abanyamugi mwebwe ntimubizi, twashaje babindaga abana batujugunya nkadutora ngiye nkadufura nkadutega mu mutwe nkajya gusenga. Leta ya sinefo naje muri ibi bintu nduko nguko, ntagira shinge ntagira na rugero, nta viziyo. Iby'abandi bavuga ngo viziyo nge nabonaga urupfu. Impamvu rero ibi bintu ntazabivamo, kabone nubwo Katiwusha yanzaho, kabone nubwo amahanga yahaguruka, kabone nubwo Satani yahagurutse amarembo y'ikuzimu, nzabigumamo kuko Uwiteka ni Imana yanjye. Haleluya. Enifosai. Icyo gihe rero, icyo gihe Imana yarakindengeje. Impamvu ntabivamo, ubu mfite amavuta yo kwisiga ndakaraba ngacya. Impamvu ntabivamo, Imana yaranyambitse. Impamvu ntabivamo, Uwiteka yankuye hirya no hino aranzamura anyicazanya n'abantu bazima. Haleluya. Ndashimira Imana rero. Ijambo rero twari tugiye kuvugaho ni impamvu yatuma ibi bintu bigumamo. Nshuti yanjye, wowe unyumva ukaguma muri ibi bintu, waba uri mu ntambara ukaguma muri ibi bintu, abantu baba bakuvuga ukaguma muri ibi bintu, imiryango yakwanze ukaguma muri ibi bintu. Reka nkubwire, biranashoboka ko Satani yarema igitendo kidasanzwe, ariko ukaguma muri ibi bintu kubera ko uzi umuntu waguhamagaye. Ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Ngo nijye muzabibu w'ukuri, ngo kandi ngo muri amashami nanjye ndi igiti. Aragira ati rero ishami ryose ritera imbuto, ngo data azarica. Umva ijambo rero nakunze mwahangaha ryatuma nawe uguma gukomera, ngo ariko irigerageza kwera imbuto, kabone nizo zaba ari ebyiri. Sipire nubwo zaba ari imbuto ebyiri, nyiri ruzabiba akareba akabona urubuto ruriho rumwe, akabona ebyiri ziriho, iryo shami ngo ntago ajya rica. Haleluya. Enisako beresa, ntago ajya rica, ahubwo ngo aryanganyaho amahage. Imana ishimwe, ngo aryanganyaho amahage, ngo yamara kuryanganyaho amahage rya mbuto rya sami riteraga imbuto ngo rigatangira noneho rikera. Niyo mpamvu Imana yabidukoreye. Hari ibintu byatubuzaga kwera imbuto. Reka ntago waba ushonje wirirwa ku muhanda ngo ubashe kwera imbuto zuzuye, uriganyira rimwe na rimwe ukaba wajya no kwiba kugira ngo ubone imibereho, wambaye ubusa abantu bakunyega, rimwe na rimwe ukaba washikuza n'akenda kugira ngo ukinge ku kibuno. Ariko hashimwe yera kuko yatugenzuye ikabona urubuto rumwe, bigatuma itadukura kuri iki giti. Haleluya. Maze ikanganya amahage, ikagira ibintu idukuraho, imbuto zikera. Imana ishimwe. Ndafashijwe. Haleluya. Topine sayini dotayini shando, ndafashijwe. Imana ishimwe yatugenzuye ikatubonaho urubuto. Ariyo mpamvu ngiye gusoza mbwira umuntu wese unkurikiye, utitaye ku baje kera bakabivamo, utitaye ku batsitaye bari bakomeye bakagwa, ahubwo ratagerageza uhiga urubuto rumwe. Imana nyiri uruzabibu nimara kureba ikabona hari urubuto ruriho, izakwanganyaho amahage. Haleluya. Amahage y'ubukene izayakata, amahage y'ubuvuga izayakata, amahage y'ubupfakazi izayakata, ay'ubupfubyi izayakata, iguha imiryango, ubuzima izabuhindura, maze wera imbuto nyinshi noneho, kandi izo mbuto zigumeho. Haleluya. Tayamone fosa gre. Imana ishimwe. Uzi kubana umukobwa nkanjye ugenda abantu bavuga ngo uritse bwana, bakureba bakabona uri umusazi, bakugeranya n'umusazi, inda yarumanye n'umugongo, inzara yaranyishe, udusate twarahwinyigiriye. Reka mbabwire, kurira amata nkanywa. Haleluya. Ubu ngubu nsigaye numva nkunda gutega ibitambaro cyane, atari uko byankoroneje. Uzi impamvu nkunda kubitega?
uzi kuba warateze agatambaro k'icyaha cy'umwana bajugunye none ahantu usigaye Imana yaraguhaye uburyo ujyanisha ibintu byose ukambara guhera ku kirenge ukageza ku mutwe ni gute ntabitega Imana ishimwe si uko tudafite imisatsi natwe kuyisokoza nta nicyo bidutwaye nta n'iteka ducira ku bantu bayisokoza hoya ahubwo buri muntu aba afite ahantu Imana yamukuye nshuti zanjye Imana yadukuye mu bagana menshi idukura mu bantu basa n'abacuraguzi yuri umukene uri umuntu umeze nabi si kuba waravutse utangira urya neza warangiza Imana igahita ikubitamo agafunguzo igahita ivuga ngo genda ubanze nawe wiga ishuri utayi ikabukuzengurutse ugasabiriza ugaca ishuri utazi no kuzicukira umwana nta n'ubushobozi ufite abantu bakureba atasi uyu mubyizi ari buwucyure ariko Imana ishimwe haleluya kubera ko yatuzahuye ubu kabitugaburira tukarya kabitwambika tukambara Imana ishimwe niyo mpamvu ibi bintu tutazabivamo ese nawe unyumvise iri bangura rifite ishami ryose ritera imbuto data yaricimbura akarishugunya mu muriro gerageza uhiga urubuto rumwe rutuma uguma kuri iki giti udafite urubuto data arakwanganya kuri Kristo akujugunya nk'ibishingwa nk'utarigeze kumenyekana turabizi neza ko ari abantu bajya bahanura batagira imbuto turabizi ko ari abantu bajya babwiriza bagatwika bagashwanyaguza batagira imbuto ariko ikintu cyanyine cyakurambisha kuri uyu mugabo bita Kristo ukaramba muri ibi bintu data higa n'urubuto rumwe nibure bizatuma data kurwanira ishyaka haleluya akurwanira ishyaka kwanganyeho amahage namara kukwanganyaho amahage ubasha noneho wakwera imbuto nyinshi aho utakiranukaga neza ukiranuke aho uteraga imbuto nyinshi uzere aho utavugaga neza kubera umushiha w'inzara inzara nishira uzasigara uvuga ati Yesu ashimwe haleluya bundi hari abantu barariye Imana yaragaburiye hari abantu Imana iba yaragaburiye Imana ishimwe yakunyaka avuga ati Yesu ashimwe baguha amazi hariya na fanta uvange Imana ishimwe Imana rero nituyikomezaho ukagira urubuto nibura Imana ikureba ikagusuzumaho ntabwo izaguca kuri Kristo ahubwo izakwanganyaho amahage nimara kuyakuraho izagukuraho amahage y'uruvugo igukuraho amahage yo kwambara ubusa igukuraho amahage y'ubukene amahage y'inzara yice nirangiza ikuzamure igutereka aho ugomba kwicara none ukavuga Imana abantu bakumva ariko reka mbabwira akantu uzi ko hari igihe uvuga Imana abantu ntibakumve hari igihe kigeze kigera nkajya mpanura sipure yambaje ngo se watangiye guhanura ryari Imana yari yarampaye ubuhanuzi najya mu mwuka navuga ngo ejo mu gitondo bikaba bisohoye hari abadamu bantangira ubuhamya babizi ntabwo njye ndi kwirata imirimo Imana yankoresheje ndi kurata Imana yabikoze hari abadamu babivuga nk'umudamu wari umaze imyaka igera akuyemo inda 19 Imana inkubitanishije nawe Imana yari yarampaye hari ukuntu Imana igishyigikira ijambo ryayo muri wowe ikarigenda inyuma ndangije nkimukubita amaso nkivuga ngo Imana ikimpishurira umugore abasamye inda igiye kuvamo ndavuga nti mu izina rya Yesu iyi ntizavamo azi ngo amezi 6 nashira ngo ubundi bamuhaga 3 kuri 3 zavagamo ariko Imana igibasha gukora ibintu bidasanzwe kubw'umuntu w'umukozi w'Imana irangije indaho kugira ngo ivemo Imana yica umurozi indiravuka ibintu Imana yatuvuzeho bibasha gutuma abantu benshi bitambitse mu mugambi w'Imana bahura n'ibibazo ndagira ngo nkubwire abantu bankurikira niba uzi ko Uwiteka yagusiza amavuta ukabuzi ko Imana yavuganye nawe abantu bakwitambika mu mugambi w'Imana kuri wowe ndagira ngo ntibagutera ubwoba haleluya ntibagutera ubwoba kuko abo ngabo uzabashaka kubabure icyo gihe uwo mugore Imana imuha umwana n'abantu benshi twagiye dusengana Imana ishimwe twagiye dusengana Imana ikora imirimo Imana ihindura ibintu ariko icyo gihe ntago nari buvuga Imana ngo numve kuko nari nambaye ubusa nari nambaye ubushita ni shata ya monefor tata yavuze icyo gihe byari ibibazo icyo gihe nari shanje ngenda nsabiriza ibyo kurya nta muntu nari mfite wo kundengera ariko Imana igahagarara ku ijambo ryayo muri jewe
nawe kambwira ati humura mwana wanjye, igihe kizagera nkugaburire, igihe kizagera nkwambike, igihe kizagera nguhe umuryango, igihe kizagera nguhe inshuti. Imana irabikora kuko irinda ijambo ryayo. Haleluya. Ngiye gusoza nkubwira ngo mwene data wowe uri kunyumva uneze amatwi. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana umugambi gufiteho ntago uzahinduka. Wowe shaka urubuto rumwe nibure, gerageza ntubure urubuto na rumwe. Genzuye igiti kibuza imbuto arakivuma, kandi twasomye ijambo ritubwira ngo ibonyeho urubuto yanganya amahage kuri iryo shami ntago ajya ritema. Ngaho rero icyo ni ryo banga ryagukomeza muri ibi bintu. Wowe haranira ko Imana ikubonaho imirimo myiza. Nikubonaho imirimo myiza izakurindiraho abandi bapfira, izakurindiraho abandi bari kuhurira n'ibibazo, izakugaburiraho abandi bashonzeye. Niyo mpamvu nkubwira ngo komera umutima. Niba Uwiteka yaravuganye nawe, Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Turasoje rero. Mukozi w'Imana Sipiriye, wari wambajije ngo aba badamu kandi baracyakomeje n'abarwanyi. Ikintu nabakundiye bari abagore ko ari batatu, n'abarwanyi ntago bemera gutsindwa ngo bamanike amaboko, ntibemera gutsindwa ngo bayamanike. Uramenye ntumanike amaboko wowe unteze amatwi. Urugamba rwose urimo, ntambara zose urimo, abo muhanganye baribo. Wowe wiga tactique z'urugamba, numara kuzimenya ukamenya imbaraga muhanganye isarizo, nawe umenye uburyo ugomba gukoresha. Imana izakurwanirira mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Murakoze cyane. Duhe nimero. Murakoze rero. Nubundi twari tumaze iminsi tutavugana, ariko Imana ishimwe ko umukozi w'Imana yantumiye kuri iyi channel. Nimero yanjye ya telefone yo nkoresha kuri WhatsApp ni 0726949496. Ubwo ubanza hagasaraba ukabanza 25 0726949496. iyo wampamagaraho ni 0785133217. Mbahaye ikaze rero. Hanyuma mfite channel muri iyi minsi natangiye kugira ngo nyine dufatanye umurimo w'Imana. Nanjye nashinze YouTube channel yitwa Eva Josiane Official. Nagira ngo mujye munkurikiraho mushatse ibiganiro byanjye, ibibwiriza ijambo ry'Imana, ibiganiro, ubuhanuzi, iby'Imana igenda itunyuzamo n'abandi bakozi b'Imana. Mwabihigira kuri iyo channel Eva Josiane Official. Imana ibaha umugisha. Murakoze. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu. Dushoje iyi gahunda y'ikiganiro. Shigikira abantu bose bari butega amatwi iki kiganiro bagakora subscribe kuri iyi channel, bagakora subscribe kuri channel ya Eva Josiane Official, bagakora share na comment, kandi bakatwungura n'ibitekerezo kugira ngo tujye tubasha gusangira ijambo ry'Imana neza. Urakoze ko wumvise mu izina rya Yesu. Amen.